Izuba rirarenze, ngiriye imwe y'abashumba, inka z'iwacu ziratashye, abiriwe iyo bari nyakura, abimuhira barihanagura, cyuya mu gahanga, dore umunsi uragiye, cyuya mu gahanga, umunsi urashize. Ukwezi kuracanye, inyenyeri nazo ziraje, ikamba ryazo rirazisaga, zirasabagira mu ijuru ry'iwanyu, mu kirere cy'iwacu niko kabyino. Ngaho se jya mu nzu, dore imbeho ni yose, genda ufata agapira ukinge mu gatuza. Ibitotsi ni byinshi, urugendo narwo ni rwose, uyu munsi sinyikubonye, fata iyo nzira imwe yo mu nzozi, duhurire iyo mu mpinga y'imisozi, iwabo w'abatashye, aho dukura abana, mu mpeta y'umubano, ibanga rya gihanga. Nkundira ngukunde, nzabone icyo nkubwira kizagukura amahwa mu nda, ibimuzana byinshi sinshoboye kuza, wowe umanuke dore ukwezi kuraka, uze nkuganirire, urataha wishimye, kandi nanjye ubwanjye ndabanshiza agahinda. Nuza ntumbone umbabarire mugenzi, ntago bizaba ari ukukwanga, nawe urirebera iyi si iravuna, tuyirukankamo dushaka kubaho, wowe aho uri hose jya wibuka utakamba, unambira ubishaka, nanjye nige gutamba, unambira ubishaka, nanjye nige gutamba.